Ba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika. Iki ni cya kigo kigisha muzika ku rwego mpuzamahanga. Bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi audio production. Umunyeshuri wize muri iki kigo abankenerwa na tumurebereho ku murimo abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda bayifashijwemo n'iki kigo mu rwego rwo gukarishya ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije secondaire, yewe n'abarangije kaminuza. Kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenye ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko. Ukeneye kumenya byinshi birambuye wasura imbuga nkoranyambaga zacu YouTube, Twitter, Instagram na Facebook kuri General Life TV Rwanda, cyangwa ukadusanga aho dukorera Kigali Kimironko munsi y'isoko ku Ingenzi International Music School. Ku bundi busobanuro wabariza kuri 0788 32 8 5 cyangwa 0788 71 5 9. Isi ya none, ikoranabuhanga ni ryo terambere ryawe ry'ejo hazaza. Dore igisubizo ku bakoresha YouTube channels ndetse namwe mufite impano zitandukanye. JR Studios yababereye igisubizo aho dushobora kubakorera YouTube channel mu minsi 12 yonyine ikaba yabaye monetize. Ikindi kandi ku muntu ufite YouTube channel yabaye monetize akaba yarabuze verification code za ku iposta, ngwino tugufashe kuyibona channel yawe batarayambura monetization. Nongeye kubasuhuza nk'ibisanzwe. Amazina yanjye ni Niyonzima Michael. Ntushaka unyite umuhanzi cyangwa se Marco Comedy, byose birakunda nta kibazo. Kuri uyu munsi rero nje ngira ngo turebere hamwe uburyo washyira kode muri telefone yawe cyangwa se ukaba wayivanamo. So uyu munsi kode tugiye kureba ni kode washyira muri telefone yawe. Urabona hari igihe bumva bafite stress nyinshi cyane, ukaba wumva mbese ushaka kuba uri wenyine cyangwa se uri ahantu hatuje cyane. Iyo kode rero ikigufasha uyishyira muri telefone, nta muntu n'umwe uba wemerewe kuba yaguhamagara ngo akubone, ariko ashobora kukwandikira mesaje ukayibona cyangwa se ukamusubiza. Aho ngaho iyo washyizemo iyo kode nta muntu n'umwe uguhamagara ngo akubone, mamubwira ko ari kompozi. Ariko wowe iyo ubishatse uramuhamagara, wenda nk'iyo waguhaye mesaje akakubwira ko yakubuze, ashobora guhita umuhamagara umva ubaye ubishaka. Hari ukuntu tujya dukunda kujya nko mu nama runaka bikagusaba ko telefone yawe uyifunga ngo hatagira uguhamagara ibiki n'ibiki. Ariko ako gakode iyo uhise ugakubitamo biragufasha cyane rwose. Icyo mbibutsa ni ugukanda subscribe ku YouTube channel yacu ariyo Michael Comedy, kugira ngo tujye tubasha kugira byinshi tubagezaho ndetse tugende twungurana ubumenyi. Okay, twagiye noneho rero mbibutsa ko nako karirimba murimo mwumvamo hirya ni akanjye, gusa ariko nyine mu kanya ku musozo ndaza kumvisha iyindi, gusa nta garage ahagaragara ndaza kuyibaha. Mbo ukanda akanyenyeri amazeru 2 ugashyiraho 2 ugashyiraho kandi kanyenyeri ugakanda 0 7 8 1 2 3. Mu rugero ahangaha iyo ushatse ushobora no gushyiraho nimero za telefone z'umuntu runaka ushaka gukupira.
uwo nguwo ni we wenyine ushobora kutakubona, ariko abandi bakakubona nta kibazo. Aha ngaha iyo usoje uhita ushyiraho urwego, ariko iyo ugeze gutya aha ngaha biba ari rusange. Ariko hahandi buri muntu wese azaguhamagara akakubura, kuko n'ubundi aha ngaha turipoje nyine duhita dushyiraho imibare itatu kugira ngo n'ubundi tubashe kubigira rusange. Noneho rero iyo uhise ukanda hano ugasa nk'uhamagara, urahita ubona rino jambo. Noneho nk'iyo tubonye ikoro fadingi registrational successful, aha ngaha biba bikubwira ko n'ubundi byakunze neza. Nyirizina n'ikimenyetso kizakwereka ko ya kode yawe washyizemo yagiyemo. Urabona kano kamenyetso ko hejuru kariya, aka ngaka nkozeho kariya, hariya hariho agafureshi nyine, hariyaho uhita ubibona neza ko byarangije gukunda neza neza. Wakwibaza uti ese iriya kode utweretse yo ishaka kubikupura wenda uhugutse ubivanamo gute? Nanone uraza ukajya hano kuri iyi dashboard yawe ugahita ukanda ho n'ubundi iyi ni kode, ni kode uzakuza izagufasha kugira ni blocked cyangwa se kuba wafunga kode zose ziri muri telefone yawe. Bafite kumva yena nk'umuntu yarakwinjiriye agafata nimero yawe akayihuza niye, akaba ubwo baguhamagaye akaba ariwe witaba cyangwa se gucyo. Aho ngaho nibyo uzakanda urwego 022 ugashyiraho urwego. Ubwo iyo uhise ubika wemeza ubona ko ya kode yawe yahise iva muri ya telefone yawe, ngira ngo urahita ubona call forwarding service has been disabled. Okay, ubwo hano biba byakunze neza umuntu arongera akaguhamagara akakubona. So anyway, noneho ubwo rero nshimira buri wese twari kumwe muri aka kanya, ariko ntago nagenda ntabumvishije indi ndirimbo yanjye mperutse gushyira hanze yitwa Ndaje by Vikiji Official. Kera ngo murabibona abanze nyine nkamare ko comedy bundi kanyibaye. Chendi my kitchi mwana w'ishyaro ya po akusaga twikoki Munyarwanda w'i Rwanda kuki wigira nk'uwo mu mahanga wadetse kubipanje ugakomera ku muco nyarwanda. Munyarwanda w'i Rwanda kuki wigira nk'uwo mu mahanga wadetse kubipanje ugakomera ku muco nyarwanda. Naje nganiye injyana ntambuka nk'umwana wa kandi Rwanda injiriye vision cyangwa se vision mpuzamahanga Amerika cyangwa se Ukraine. Murakoze cyane ku bindi birenze muzajya kuri YouTube musasanga nayibahaye. Urakoze cyane. Yari Mariko Comedy.